Ikibazo cy'inkwano kijya gusa ni gifite aho gihurira n'ibirori by'ubukwe. Ku byerekeye inkwano ho ni ikibazo nabwo gikomeye, kubera umwana wo mu bakire azanye umuhungu wo mu bakene, ati dore umuhungu nzanye ngo aze kunsaba. Iwabo nabo bati rero uyu mugabo azatubonera miliyoni zingahe zo kudukwera. Ntabwo miliyoni zingahe azazibona kuko n'umwana w'umugani wo mu bantu boroheje. Inkwano cyangwa se gukwa umukobwa ni ngombwa cyane, kubera ko numva mundi ubukwe bwa Kinyarwanda nicyo kintu cya mbere kibusobanura. Umukobwa kugira ngo umusore amutware agomba, nuvuga ngo umugeni afite agaciro, agomba gutanga inkwano rero.